السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبعد. نعم، nyuma yo gushimira Allah subhanahu wa ta'ala no gusabira amahoro intumwa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, we nabiwe n'abamukurikiye n'abazamukurikira kugeza ku munsi w'imperuka, dusaba Allah subhanahu wa ta'ala ko natwe yadushyira muri abo bakurikiye intumwa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nagira ngo nyuma y'ibyo nshimire ubuyobozi bw'umuryango w'abayisilamu ku rwego rw'umujyi wa Kigali ndetse n'abayimamu b'uturere n'abamudira bo ku rwego rw'umujyi wa Kigali bahagarariye abayisilamu kazi ndetse n'izindi nzego. Hanyuma nange mbashimire by'umwihariko mwafashe umwanya wanyu kugira ngo muze gukurikirana aya mahugurwa y'iminsi 2, nkeka ko ari ingirakamaro cyane kandi twese adufasha kurushaho kunoza inshingano zacu dufite zo gufatanya kugira ngo duteze imbere idini yacu. By'umwihariko bamudira ngira ngo babibukije inshingano zanyu mu rwego rw'amategeko ya Rwanda Muslim Community, na amategeko abaha ububasha cyane cyane bwo gutunganya sosiyete muhereye ku bayisilamukazi, kubera ko nkuko tubizi umugore ni igicumbi cy'umuryango, niwe soko y'imyifatire, niyo soko yo gutoza indangagaciro. Nkuko hari umuhanga wavuze ati al ummu madrasatun, ngo nyina w'abana cyangwa se umugore muri rusange ni ishuri. Iyo umuteguye neza, in a'adattaha, iyo umuteguye neza a'addat laka dhurriyatan ariqa, iyo umuteguye ukamwitaho agutegurira urubyaro ruzaba ari urubyaro rwo hejuru, urubyaro rufite urubyaro rukomeye. Inayo mpamvu intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yavuze ngo ad-dunya mata' wa khayru mata'iha al-mar'atu as-salihah. Intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallam yaravuze ngo isi ni umutako, ariko umutako mwiza mw'isi kurusha indi ni umugore utunganye. Ni umugore, kuko iyo umugore atunganye agatera imbere, akagira imyumvire myiza, noneho tugarutse ku by'idini akaba asobanukiwe uw'Islam anabukunda, icyo gihe nawe agutegurira urubyaro rwiza. Inayo mpamvu buriya umuntu wese yifuza umushinga wo kuzagira abana beza. Uwo muntu, iyo vision buri wese aba ayifite. Buri wese agira umushinga wo kuzagira abana beza, ariko kuzagira abana beza ntabwo ari ibintu umuntu ategura yamaze gushaka, ahubwo bitegura utari wagira gute, utari washaka. Kubera yuko utangira kubitekereza unashyiraho ingamba zazagushoboza na mbere yuko ushaka. Ibyo rero bikaba bisobanuye ko niyo mpamvu dusanga intumwa z'Imana n'abahanuzi, urugero kuri Ibrahim alayhi salam. Intumwa y'Imana Ibrahim, nkuko Imana itubwira muri Quran, Imana iravuga iti walladhina yaqulun, Imana muri suratul Furqan turayizi, muri aya zitangira zivuga ngo wa ibadur rahman, abagaragu ba Allah nyiri impuhwe. Ikizabakubwira ni bande? Abagaragu ba Allah beza. No mu bibaranga walladhina yaqulun ni na babandi bavuga ngo rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun. Ngo na babandi bahora basaba Imana bavuga ngo Mana nyagasani duhe impano, hab lana min azwajina, uduhe impano yo kuzagira abo twashakanye ndetse n'urubyaro beza, abo twashakanye n'urubyaro rwiza. Iyo ni impano umuntu asaba Imana atari yanagira gute, atari yanashaka. Rero ni ukuvuga ko mu mpamvu zo kuba umuntu yagira urubyaro rwiza, niba uri umukobwa cyangwa uri umudamu ugiye gushaka umugabo, uri umukobwa ugiye gushaka umugabo, icyo gihe ni ukuvuga ko ugomba kubanza kumureba ukamushushanya, ukavuga ngo ariko uyu mugabo waje kundambagiza, uw'Islamu bwe, ukwemera kwe, uko ahagaze, ni umugabo wazamfasha kugira urubyaro rwiza rutinya Imana. Iyo utakirebye muri iyo njyana, muri icyo gihe ntabwo uzabona urwo rubyaro nyuma yuko wamaze kumushaka. None se ubwo washaka umugabo w'umusinzi
ukashaka umugabo udasari, hanyuma ukavuga ngo uwo mugabo ngo azaguha abana batinya Imana b'abayisilamu beza, baba babibwirijwe nande se? Na wa mugabo nawe cyangwa wa musore agiye gushaka umugore bazabana, mu byo yitegereza agomba kutamureba ako kanya, ahubwo agomba kumureba akabanza akamushushanyamo urubyaro yifuza kuzagira, akavuga atari kuyu mukobwa ngiye kurambagiza yazamfasha kugira abana banjye bakagira ukwemera gutunganye bakaba abayisilamu beza. Ibyo ngibyo ugomba kubireba utari wanamushaka. Niba rero mu ngo hari aho umugabo ajya gusara ariko mu rugo batazi na qibla aho iri, ibyo birumvikana ubwo mugabo yagize sheke mu gushaka. N'umugore nawe niba ufite umugabo wowe ukaba ujya gusari, ukaba witabira gahunda z'idini z'ukwemera kwawe, ariko ukabona umugabo ni kanyota, umugabo ni umusinzi, umugabo ariyandarika, umugabo ubwo icyo ngicyo wakigize mesheke, no kubana bizakugora cyane kuba bagira uburyo ubatozamo indangagaciro z'idini uko bikwiye.